Reka ndebe ukuntu cyane. Oya, nushaka urebe. Ni wa muceri, ni wa muceri wabibonye. Ubundi uyu nguyu bawutekana inyama. Ubundi uyu nguyu ikigaragara cyo Sori biraryoshye. butumaze icyumweru. Ibi Nibyo tu ushobora gusanga. Iwega we, umva, wagira bawutekanye inyama. Uyu nguyu ubundi ndawipfuko wa njyenyine. Aho ubera igicucu se, nk'iyo myenda izakumarira iki, izakugeza ku ki? Umwenda utanagurisha ngo baguhemo n'iryitanu. Iyo twagurisha bakaduha amafaranga. Akaho ngaho nta na bombo irimo. Si papa, wowe ya miceri nyansanga mu rugo uba wayibye. Nta gicucu wese iyo uri kuyihofera uvuga ngo ko mba numva utavuga ngo utambaza aho nayikuye. Natwe imyenda twayibonamo amafaranga adatwaye. Ese ubundi urimo urumva? Ahubwo ni wowe wanjye. Uri mu bintu by'ibipira. Reka ndebe ukuntu cyane. Oya, nushaka urebe. Ni wa muceri, ni wa muceri wabibonye. Ubundi uyu nguyu bawutekana inyama. Ahubwo bishoboka ukuntu tugenda batadufatiraho amafaranga. N'ibyo byenda. None se? Teka ibyo byenda ntabwo wabinkurikiza, aho kugira ngo nzagwe ku byenda byashaje, jyewe ntabwo akunda. Nta n'umupira w'imbeho mfite, ariko uyu mupira ni mwiza kandi hano. Hanyuma ntuzawambara urimo kugenda bakawugufatana mu nzira. Ariko imyenda irasa. Ubundi uyu nguyu Ikigaragara cyo sori biraryoshye. butumaze icyumweru. Ibi Ndabafasha. Ese mwarimu wawe? Rero muze mukatwiba. Erega umuntu usanga twara ibiryo natetse, imyenda y'abana ugasanga bayitwaye. Reka niba ujyana kubeshya nkurikira nkwereke. Yampaye. Ndetse wagize ngo nta muntu Imyenda se ahubwo? Umva nkubwire madamu, nta muntu ujya wiba ibiryo. Bazana Ibiryo se? Ibuze nayo bangayimaze. Subizaho. Ndi kumwereka isafuriya. Imyenda y'abana se zigezweho. koko? Ese iriya safuriya mwayiguriye he? Umva, mbwira ahantu wabijyanye isafuriya irimo ibiryo none. Kuko siyo muri mu nzu nta nubwo mujyamo. Ubu ntabwo uri kumva yuko byashiririye, nari nyikuzaniye. Mwateka ngasanga isafuriya bayitwaye. Oya, Ubundi nari nyizanye, ndagufashe. byari bishiririye ni ukuri. Ndagufashe nawe uri bunshike. Byari byashiririye. Wowe imyenda None se wijyanye. ase uri mu nzu utazi ko imvura yaguye? Reba ukuntu ikirere kimwe. Imvura iri hehe? Yewe, nagize ngo nkwanurire imyenda, Nyandurira nabi imvura gusabye itayisanga munyandurire. ahangaha. None se kuba umuturage si wowe ijisho rya Ese mugenzi wawe? umuturanyi ko ntuye aho hirya, dore urabona. Vuba vuba mwicare hasi. Isoni mwebwe ngo muri kunyandurira. Oya, ese ubu Iryo ntacyo safuriya. reka ese reka nkubaze. Ubu urabona umwana na se batinyuka kugenda bakajya kwiba ahantu hamwe? Mu izina rya Yesu. Ibyo bintu bibaho koko Sheri, papa? ngwino urebe bya bijura nsiga ntetse ngasanga amasafuriya bayatwaye. Nawe aranarise, umugabo wawe aranarise. Ah, komera patro. Bisoso. Aba nibo bajya batwiba ibintu. Abi ibiki patro? Hano mugira abajura se? Buri gihe nkasanga bafashe N'umuhungu imyenda wawe. banduye, Mwese ntabwo amasafuriya muba mukeneye abashyitsi batwaye. hano? N'ubu ngubu nsanze baturiye. Jewe ukuntu Imyenda banduye. reba ukuntu iki kirere kimeze. Ndajya ndavuga ati rero iyi myenda itanyagirirwa hanze, ndavuga ati reka nshake ukuntu nyimwanurira. Iki kirere izuba riri gutwika gutya. Oya, aka ni akazuba k'imvura, ni ka kandi kaba kari ku Chéri, mvura. None se ngo usanze ngo n'isafuriya? Isafuriya bayiteruye, dore mbafatiye ha n'uyu nguyu afite imyenda. Mwese ntabwo uri kumva yuko byashiririye? Ese bisoso, Ese imyenda murabirya bimeze bite? Uyu myenda wayiba kuko ujya kuyimaza iki? Reba n'utw'abana, kandi mu rugo nta mwana tugira. Ubusa nawe ngiye kuyimaza iki koko? Ubundi nabo nimwe mwatuzengereje. Chéri, tubakorere iki? Na chéri, ahubwo wowe mbwira. Iri ni ihohotera pe. Ariko se we? Ni Chéri, ihohotera. tubakorera iki? Buri gihe munyimba. Uretse chéri, mbwira ikintu duhita tubakorera, mbwira igihano tugiye Ndibaza kubakorera. ukuntu umwana se bajyana kwiba isafuriya y'ibiryo iri kumbabura. Oh, ibyo se wabikoze we, wigeze Abuze ubibona? ikintu Ibyo tugiye ibipangu kubakorera. byuzuye hano hantu. Umva, ahubwo muzibe muzi ikintu tugiye kubakorera. Chéri, mbwira ikintu mbakorera njyewe. Ubugira neza Ariko bwanjye siko yambwange buzaba. ishonje. Yambwange ibonye ibyo kurya, tugiye kubaca intoryi. Yambwange igiye kubona inyama zo kurya. Twebwe mugiye kutumara twebwe? Twebwe ngo dukore uko tungana gutya? Imbwa yanjye Kariya ibonye kahero. inyama. Hasi njyewe ndamubinkore, ndashaje, ariko umwana wanjye mumureke agende. Sigaho, sigaho. Ejo bundi atazabona Iryo ni uko ihohotera. ashirira. Mwese nk'uko mwese mwari mugiye kunywa. Ushyigikiye umugore wawe bose? Yewe, umuvuga ati bwanjye yarashonje kandi maze igihe nanyamye. Urumva icyo gihano utagikwiye? Ntabwo. Ubu imyenda yanjye wibye, dusigaye nambara agasengeri konyine. Ntabwo. Muzehe Mariyo, ibyo bintu ntabwo ari byo. Urebye nyine njye n'umwana wanjye se? Mwese ko mabuja atanze igihano cyiwe nyine, ababone abakwiriye niwe mwazengereje. Hashobora kuba ari umugore, ariko njye reka mbabwize ukuri, njyaho kugira ngo mudukatire intoryi, umwana wanjye azabure uko abyara.